Nawe akaja mpostinga, Mana yanjye. Bwa mbere wumva yagupostinze rero? Eh? Bwa mbere wumva ngo yagupostinze, wowe bigenda ute? Narabyinnye, nari mfite amabere, mu mbabare ndikubabwiza ukuri. Nari mfite amabere manini icyo gihe, narasimbutse. Uretse gato wari Ariko nawe kugira ngo duse. Inkunga ya Ntabwo ari ukubaseka, ni ukuri, narasimbutse. Ninde Ibere wamutinze? riravunika. Warasimbutse ngo byagenze ute? Joye, wagiye umbabarira, ibere riravunika. Ariko sha reka tukaryama kweri. Mbega igitondo! Uretse gato. Ibere riravunika. Ryavunikiye ku muhu? Agodifa. Ku mizi. Godifa. We. Bya ni byawe wiha kumanura aho umanura, none nakurakarira bimwe, ibere rikavunika amazi. Umva ratajwaye, ryavunikiye, njye mfite amatsiko y'aho ryavunikiye. Ariko hari umuntu wangaje waheze kweri. Okay, akavideo babiguhaye yabipostinze? Ntabwo Imana yakubabarira. Bakajya nyine banyeka ngo yapostinze, sinzi ibyo ari byo. Ariko noneho aho ngaho naho nari yindi baje kurambirwa Juno mu rugo. Aha kabiri. Ndavuga ati noneho ndagira nte? Nanjya gusenga Imana, Mana yanjye mfashe umuze na Juno. Ubwo icyo gihe nari ngize imyaka.